Ese kwa muganga ntabwo nakerewe koko? Ubu ntabwo nakerewe kugera kwa muganga, ariko muganga byose arabivura noneho. Ariko se kandi ni ukubera iriya hene? Iyo hataba iriya hene kandi nari ndayirya, ariko nuko yahabaye sawa. Ariko reka njye. Serivisi z'ahantu. Abantu bose murarwaye, ariko nta kibazo, nawe ndategerereza hano. Abantu baje. Ntutwivuze ewe. Se abaganga ba hano bari hehe? Twagera hano ntawe twari twabona. Ah, yewe, uzi ukuntu ndwaye? Si uko ndi kubona uri muzima. Narwaye. Mwaramutse muteye? Muraho muga? Mwaramutse. Yewe, ko mwazindutse se, mwese murarwaye? Muga, narwaye yewe, ibintu ndwaye mwana yanjye yewe. Ngira ngo harimo abaherekeje abandi, ko ndi kubona mwese mwazindutse se. Turarwaye muga, turarwaye. Indwara zatumereye nabi. Rero njye musanze naraye ijoro, naraye izamu, naraye hano, njye waraye. None se ntabwo badukorera muga? Ubu se ni tuvura? Ngiye kubashakira undi, hari undi unsimbuye. Ariko nawe ni umugore, abaganga babo n'abagira imitima mibi. Mubwira abatabanguka, mubwira kuba abantu. Arabafasha se, hari ikibazo? Nta kibazo, sibyo? Na muganga w'amenyo arahari se? Nta kibazo, byose barabibafasha. Abanguke we. Njye ngiye Bitaza. kuryama. Bitaza. Naraye hano. Bitaza biri hafi. Yihute, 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 umutubwire. Ayiwe, byagenda mubwire bakabyara we. Sere no mwabantu. Serivisi z'abaganga mana! Umva, yari nayo imucyara cyikitamura cyane. N'abaganga ba hano nta kigenda. Usanga w'amenyo waraye utera utera, ukajya winjira ugakubita bityo ngo hu. Ukagira. Neza neza nijoro naryama burya nkajya kumva ngo hu neza neza, nkagira ngo igisebe kivuyemo cy'amenyo. Ntabwo uzi ibyo arwaye wowe, ntacyo uzi, ntacyo uzi. Mwaramutse, mwaramutse. Mwaramutse. Mwese murarwaye? Turarembye, ahubwo turarembye. Tugize ibara. Hano harimo Turabibona. n'abayerekeza. Oya. Oya, twese turi turarwaye. Benshi bararwaye rwose. Turarwaye. Urwaye iki? Ngewe igifu cyawe kinitagura, nako sinzi ukuntu byaje, natangiye nimugoroba nkikimara nanyweye utuzi twa nimugoroba, maze kudapfuna umwaka, numvamo hano mu gifu biratimbagura, biratimbagura, yewe, naraye rwana muri izina. Wowe urwaye igifu? Iyi ni igifu, ndakeka ari cyo, nicyo bamvuraga niba cyaje, sinzi. Okay, wowe hirya urwaye iki? Njyewe rwose nijoro kuva saa 1 za nimugoroba amakuru akirangira, najyaga kumva nkumvamo hano rwose, hano mu menyo nyine, uri kumva ndwaye amenyo. Nkajya kumva nkumva igisonga kiraje ngo hu, kigakubita neza neza, nkumva neza amenyo avuyemo. Ubwo rero sinzi niba ari amenyo rwose kuko. Muganga, nanjye ndarwaye we, ndarwaye. Wowe tuyihangane, ihangane, nawe ndaza kukugeraho. Wowe urwaye iki? Iyo rwose inzoka zirangije, yewe namaze kujya ngiye muri toilette nyine, kuvamo birananira. Buriya nanjye ndava nkumva umugore ugiye guca. Wowe uri bamwe muri ba bantu bajya mudakarabye. Wowe Oya, urwaye rwose. Wowe urwaye inzoka, nabyumvise. Wowe urwaye iki? Ndwaye ikigengera. Ikigengera? Ndwaye ikigengera, ndi gutambuka nkumva ngiye kwikubita hasi. Okay, ikizengera. Wabanje ugakorera bamwe. Wowe urwaye iki? Njyewe umutwe wandaje ijoro, uri kunjyana n'ubu ngubu uri kumva nenda. Ni inzoga nyinshi twagiye kusowe. Wowe ko numva uri gutaka cyane, wowe urwaye iki? Muga, ibintu ndwaye mana yanjye we, si ukunya, ndi guhurutura. Ndi kugenda bikaza pururu pa pururu pa pururu pa. Buri kanya. Ndi kumva wowe urenze. Byihorere we, n'ubu byajya kuza, byajya kuza ahubwo ibintu Rero vuba vuba. Rero ndumva ari wowe urwaye cyane, sibyo? Kwanze ihute ujya kuzana umusarani. Njya kuzana umusarani? Genda umanze uzana umusarani. Umusarani? Ni wowe ndaheraho. Muga, ubu ntabwo ngoye. Shaka umusarani. Umusarani? Okay. Umusarani kabisa. Ndawuzana. Jya kuzana umusarani. Ndawuzana we. Umusarani, muganga ntumye koko, imisarani ubu ndayikura he? Agasarani, ariko nta hantu nzi agasaranira. Reka nshake ingata, reka nshake ingata. Agasarani nakabonye, nakabonye. Byanze. Uyu musarani muganga ntabwo uraza, byanze yewe, kanajyana. Okay, oye. Muga. Umusarane ndawubuze. Ese umusarani urawubuze? Ndawubuze. None ibyo ufite ni ibiki? Ibyo ufite ni ibiki? Dore njya kuwikorera, ndawubuze. Kuwikorera? None se wari kuwikorera? Nagenda wikorera, nkoresha imbaraga mfite zose, biranga. Noneho rero wowe mu burwayi Ako si we siyasaze we. Uburwayi ufite harimo n'ibisazi. Abanza mutere agashinge. Agashinge? Abanza mutere agashinge. Ugatera he? Ndagatera ku kibuno. Ku kibuno? Ku kibuno? Ndagatera ku kibuno. Ayiwe. Umuntu arwaye n'ibisazi nyamara. Ese umuntu ugenda umundebye ubu? Imiti, imiti. Noneho ndaguha Imiti bita ikiri kunje, imiti. Kanguhe n'imiti. Ayiwe, ah. Umuntu afite ibisazi, afite ibisazi. Ndebera rwose. Imiti. Murabona nijoro basohoka. Iyi miti uzajya uyinywa mu gitondo, saa sita na nimugoroba. Gitondo, saa Aho sita, kimwe nimugoroba. Ngo ni ibinini bitatu ku munsi. Yego. Hanyuma iyi ngiyi, iyi yo buri mu gitondo uzajya unywa ibinini bibiri, ubinyweshe igikoma cy'amasaka. Cy'amasaka. Cy'imvange yewe wana kimeze neza. Kimwe bita rutuku. Rutuku. Rutuku uzajya urakinywesha. Noneho ibi ngibi uzajya ufataho bibiri saa sita. Bibiri saa sita. Gusa. Umaze Ndangije kurya cyane, hari narya? Urangije kurya. Sawa. Imiti ikorana ibiryo Iyi byawe. nigendere. Aya hasigaye bibiri. Mvura. Hasigaye bibiri. Mvura. Ibi byo rero, ibyo ngibyo uzajya ufataho kimwe mu gitondo, ikindi kimwe ku mugoroba. Nibishira ibyo, uzagaruka mwongere. Merci, je t'en prie. Yes. Akira n'ibi. Nka. Uko nguko ni tukugabanyiriza uburibwe. Ibi bigabanya uburibwe. No guhita. Ça va. Okay. Si byose kandi uko bita. Ugenda urwara umukira, sibyo? Imiti yose yo mu Noneho bitaro. ndaje muhe n'iby'ubusazi. Ndabona wowe mutuma umusarani ukajya kuzana. Oya muga. Kanze mbanze nandike izo mwaye ngo. Mwese ko farumasi yose yimuriye mu mufuka w'uno mugabo. None se twebwe turatayeho? Mwebwe ndabatera. None Uradutera? Ndaje namwe twumvikana. Muganga nawe none uyu munsi yadusekeje. Akira. None se yose ko uyimuhaye, twebwe uraduha iki? Mwebwe ndabatera agashinge. Agashinge. Inshinge yewe.